Ngubu byatangiye kujya binyiba. Zirangegera zikura zinyiba. Sha, gukoresha ibikozi nk'ibi ngibi, Mana yawe, biranzengereje gusa. Dore ngiki cya kirango ngo ni cya Kagabo. Gusa biriya bintu ni ibi. Buretse, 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 buretse gatoya. Dore bose, buretse gatoya. Niko cyaruka. Barasa. Ibintu byanjye byagiye. Ibintu byawe rwose ntabyo, nuko ubu ngubu nari ngiye no guhaha. Ubu ngubu nari ngiye guhaha. Kandi Rukara, kandi Rukara, ibyo bintu, iyo telefone wari ukuvugiraho ibi? Iyi telefone nyine nari ndi kuvugana na wa muhungu, ariko nyine ndahita mwereka. Rukara, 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 reka nkubwire, reka turebe aho hantu ko nta bintu birimo. Aha ngaha se harimo iki, ko harimo amazi? Harimo? Aha ngaha ni amazi yonyine arimo. Aha ngaha ni amazi yonyine rwose. Ndabona nta n'ikintu kirimo kirenze. Ubwo turavugana, ugende, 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 usanga wahirinze kandi. Salama kabo, salama cyane. Noneho rwose Byakaze. Uzi noneho uyu kamere muhuye na boss, areba hose, areba hose. None se shawu? Ariko reka mubwire, ndamwemeje. Wamwemeje? Sisi mwemeje ko mbana ayo telefone. Noneho kano gafone ko Oya, uzi ibintu byo gukoresha amazi. Nanjye aya mazi sha niyo y'ingenzi. Ariko se noneho niyongera kuyanyaka, noneho ndavuga ngo twongere tugahura. Kandi ubwo wabura n'ahandi umuntu ariko ubika hano hepfo mu gishanga. Mbere y'uko ubika, ubanza amafaranga ari, amafaranga ari ngiyi. Aho ushaka amafaranga yawe. Yame nyine. Ahubwo se ndakwishyura gutyo? Uretse nkubwire. Aha. Undi ndagukubita. Inkunga telefone ugomba kuba 30,000. Izi zose ndaguha wanike. Yabaye makeya. Tundebere, tundebere. Mwese izindi boro se ziza? Kwanga izindi boro rero tuzahura. Ukanwa kari kurakanga. Kuko umukira ndi nabi. Kurakora nabi. Ahubwo reka ngende nyine, ngira vuba tundebere. Ko yihuta mani, ubundi wowe noneho ntabwo amaboro noneho. Tundebere nyine nkomeze. Nyine sisi wanike twumvikane. Shyiraho irindi, nta kibazo, shyiraho irindi. Mwese wanike twumvikane. Nta kibazo, reka menyere. Sawa sawa nyine mani, uzanire boro ariko ubanguke. Turi kumwe. Sawa sawa, mu mwanya aribwa cyane. Cyane kuwa mani. Gusa muzi bose zifatika koko. Bora gusa uyu mugabo wegenda ube wicaranye nawe mutipe, turi kumwe, ndaje noneho ngiye mugezeho rwose. Ngiye, ndaje, ntugire ikibazo rwose. Halo, noneho banyibye ibintu byose, babisohoye. Niba ari agatunzi kari kubisohora, nanjye byanyobeye. Amasafuriya, intebe, matera, udukombe, yewe wagira ngo babisohoyemo. Nibwo ngiye kujya nayimukiramo, nanjye byanyobeye rwose. Sha, yewe na ka kagare nari mfite nako bakajyanye. Ubu se nzajya ntwara hehe amakara? None. Fata akantu wawe semana, mbona uzanye igare gusa, intebe ntabwo zigiye. Intebe gusa, fatura nayizanye, ibikombe byose, amasafuriya, nyiri gare nayizanye, buri tahe. Ubwo byose bimumazeho wanga, byose bimumazeho ntakarabye byose. Nukomeza no kwiga izo ndanakurogesha. Na telefone wari wayibagiwe.